Ngegiye nzashaka sha, niyo byamfata imyaka ingahe, ariko nkazajya mu rugo rumeze neza, man, rwo kubahana nyine kabisa. Pana kuvuga ngo pressure, ngo yarashatse ubu nawe ugapfa kugenda, oya. Nicyo kintu mu buzima bwanjye nasenze Imana izamu urugo rwiza. Rero ni ukurwitondera, Imana ikazampuzana. Njye pfa kuba mfite chéri, nta kindi. Yego, pfa kuba Kandi ushobora nisindiye. gutungura ukabona mu kwa munani nkoze ubukwe njye. Kuko njye nta kintu na kimwe cyanjye muzamenya kijyanye n'ubukwe. Oya. The boyfriend, kandi iyo uri sérieux, umeze neza. Bishobora se ko tutamuzi? Nawe muzi. Sure? Mhm. Ayi, ntawe nzi. Iyi ni video bauploadinze kuri Disi Rwanda TV, akaba ari amagambo Inkindi Aisha yavugaga, avuga ko gushaka atari vuba ahangaha. Ibyo rero bikaba bikomeje kugarukwaho cyane nyuma y'uko ahora abwira Irene ati: "Ko tudakora ubukwe, bimeze bite?" Gusaba gukanda subscribe kugira ngo dukomeze tubane hano kuri James Films Present.